Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Nongiye kuguha ikaze, nongiye kukwifuriza igitondo cyiza aho uherereye hose, aho uri mu mirimo igitandukanye, aho uri mu bice bitandukanye, uri mu rugo, uri kujya ku kazi, uri kukavaho se, uri kujya mu bindi bintu, ibyo ari byo byose bishobora gutuma ubuzima bwawe bugenda neza. Radio Umva ni Energy Radio, radio cyitegererezo, radio yumvikana ku mirongo ya FM ya 88 n'ibicu 8 FM. Aha ni kubari mu bice by'amajyaruguru ndetse n'amajyaruguru ashyira uburengerazuba. Nanone kandi ushobora kutwumva ku 107.3, niba uri mu burengerazuba ukagenda ukamanuka ukagera no ku burengerazuba bw'amajyepfo, mu bice bya za Ngororero, mu bice bya za Rusizi, aho hose mutwumva mukoresheje 107.3. Nugaruka mu mujyi wa Kigali ugafata uburasirazuba, ugafata amajyepfo ashyira uburasirazuba, ushobora kutwumva kuri 90.3, cyangwa se ukaba watwumva kuri y3@energy.rw ukoresheje murandasi. Ahangaha uyu wanditse y3@energy.rw rwose ijwi rya uryumva neza, risohoka neza, nta makaraza, nta kwitsamura. Ikiganiro kitwa Café Energy, nge nitwa Nkindi Patrick. Reka nongere nkuhe ikaze, nkwifuriza kugira umunsi mwiza ndetse n'ubuzima bufite intego, kubera ko birashoboka cyane ko uyu munsi waba urimo gukora ibintu byo benshi bita nko guteka imitwe, wenda ibyo twita nko kuba wakora ibintu bihabanyije n'ibyo wagakwiye kuba ukora. Birashoboka ko waba urimo gutekereza ko uburyo ubikoramo biri kuguhira, nibyo rwose biri kuguhira, uri gukora akantu ukabona kajazanye inyungu cyangwa se udufaranga, ariko ni ibintu buryo ngo bitaramba mu gihe kinini rwose pe. Ibintu byo guteka imitwe, ibintu byo kubaho mu buzima bwo gupfundikanya hirya no hino, kandi mu buryo budafatika, mu buryo budashyize mu gaciro, ibintu ngo ntabwo biramba. Kubera ko birashoboka ko ibintu bibi ukora bishobora kugupfubana kugeza ku rwego ya mitwe wajya guteka, noneho ikagupfubana hahandi wifuza gushyiraho n'uwawe, wawe bwite, wa wundi uriho umusatsi ukaba washyira ku mashyiga cyangwa se ku makara, kubera ko indi yose warayitetse birangira itakirimo gushya. Muri inzira yo kugira ubuzima rero ufite intego, kwirinda imitekerereze ikocamye yo guharanira gushaka indonke mu bikorwa bigayitse, nicyo cyemezo rukumbi cyatuma aho waba uri hose, icyo waba ukora cyose, uwo waba uri we wese, wumva ufite amahoro mu mutima. Ibi ndabikubwira kubera ko mu mpera z'1980 hari agatsiko kitwaga Boston Winter Hill Gang, kari karimo abahungu bigize abacuruzi b'amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko, bari barakoze uburyo bwo kuba batanga inguzanyo ku baturage bakumvikana uburyo bazabishyura nta misoro, yewe nta n'ubundi buyobozi bubimenye, bakoraga inyandiko zitandukanye, bagacuruza intwaro mu buryo butemewe n'amategeko, bakaba barushimusi b'amakamyo, ngo bari abahanga cyane mu kwaka abantu amafaranga, bafite utuntu tw'utubizinesi duto duto mu gace babaga babarizwamo. Aka gatsiko rero kitwa Boston Winter Hill Gang kaje kugera aho gahura n'umwe mu bo turi buvugeho witwa Dana White, hamwe ndetse na mugenzi witwa Peter Welsh. Abangaba bo bari urubyiruko rurimo kwishakishiriza ubuzima, kubera ko babonaga ko noneho batangiye kugarizwa,
babonye nta kazi ubushomeri ari bwinshi ibintu bikomeye ese twakora iki kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza kandi bitabaye ngombwa ko twisanga muri aka gatsiko kari narimaze kukubwira kakoraga ibikorwa bibi cyane. Dana White na mugenzi witwa Peter Welsh baje kugira igitekerezo cy'uko uburyo batangiza umukino w'iteramakofe cyangwa se imikino njyarugamba kugira ngo bazabashe kujya bakuramo amafaranga ariko binyuze mu nzira zitari nziza. Kugira ngo bashe kubigeraho rero batangiye gutoza abana bo muri karitsiye, abantu bakuru kubatoza uyu mukino, kubakundisha kubera ko bavuga ngo byanga byakunda mu minsi iri imbere abantu bamara kubikunda bamaze kumenya amategeko n'amabwiriza buryo umukino ukinwa bazishimira kujya bishyura amafaranga baje kureba aho imikino yabereye hanyuma tubona amafaranga. Abahungu rongo batangiye kwegera abantu bose babakutangira kubakundisha uyu mukino bakabashishikariza kuwitabira haba no kuza kureba ariko ngo bashakaga kubashyiramo nyine ibitekerezo byo kuwukunda hanyuma bagatangira kubonamo amafaranga. Amafaranga yatangiye kuza ariko akaza ari makeya. Hanyuma aho bakoreraga rero niho hari ka gatsiko navuze haruguru kitwa Boston Windsor Hill Gang. Muri karitsiye bakoreragamo aka gatsiko niko kasaga nk'akakontora bigene n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Rero abari bagize aka gatsiko batangira kubabangamira business yabo, batangira kubabwira ko bashaka kujya bishyura nyine duha amafaranga kugira ngo imikino yawe igende neza n'utabikora tuzabisenya. Batangira kubaca amafaranga yuko twakwita ngo nayiseta, ya mafaranga adashyize mu gaciro, adafite inyemeza bwishyu cyangwa se inyemeza buguzi. Bakimara guhabwa uyu Dana White na mugenzi we bakimara guhabwa igihe ntarengwa cyo kuba bishyuye aya mafaranga aka gatsiko, bagize igitekerezo. Dana White yahitamo kugira igitekerezo avuga ibi bintu ntago njye nabijyamo, ntago nakomeza gukora mu buryo butemewe n'amategeko. Ahita ashaka uburyo yerekeza i Las Vegas ava i Boston. Akigerayo rero yatangiye kubaza ahantu hatandukanye, agenda abaririza abafite ishuri cyangwa se ibigo haberamo imirwano ijyana n'iteramakofe. Biza kurangira ahuye n'uwitwa Bob Meilowitz wari ufite imwe mu mashami yari agize UFC, ni ukuvuga Ultimate Fighting Championship muri Amerika, akaba ari championship nyine ihuza abarwana baterana amakofe. Icyo gihe Meilowitz yashakaga kugurisha UFC kubera ko UFC yari ifite imyenda, yari afite amadeni akomeye. Iyo UFC nubwo bakoraga nta tegeko ryari rihari ribagenga kubera ko yari umuryango utanditswe udafite amategeko agenderaho, nta buyobozi buhamye buhari. Dana White rero yarabonye neza uburyo noneho yatangira kubyaza umusaruro ibi bikorwa byo kurwana ariko binyuze mu mucyo. Yemeje kwegera abandi bantu batandukanye biyemeza kugura iyi UFC bakayikura mu gihombo cya banke noneho baza kuyigura. UFC yari ifite agaciro ka miliyoni 42 z'amadolari y'Amerika, mu gihe Dana uyu wayiguze yari afite amafaranga 2,500 yonyine y'amadolari. Ibi ngibi uyu bihuje neza uhita ubona ko igikenewe atari ubwinshi bw'amafaranga, ahubwo igikenewe ni icyifuzo cyangwa se igitekerezo gihamye gishyize mu kuri no mu ngiro, igitekerezo cyiza cyuzuye. Byarashobokaga cyane ko uyu Dana White yisunga ka gatwe k'amabandi cyangwa se akakagandukira akajya basorera bene ayo mafaranga adashyize mu gaciro cyangwa se adaciye mu mucyo. Byarashobokaga pe, ariko yaratekereje ko ahubwo gukora ibintu bifite binyuze mu mucyo ari byo byaba byiza. Icyemezo yafashe rero cyaje kumubera cyiza kubera ko kuri uyu munsi wa none ari mu baherwa abarirwa ku kayabo k'amadolari y'Amerika agera kuri 1,500,000 yinjije. Wowe uri kumva Energy Radio, ushobora kumva wifuza byinshi, wifuza kugera kuri byinshi bigomba kuba byanakugeraho ariko noneho ugatekereza ko byagakwiye kukugeraho mu gihe gitoya. Ubu ndavuga nk'amafaranga, akazi keza n'ibindi cyangwa se n'ibindi birimo iterambere wifuza ariko ugatekereza ko byakuzaho mu gihe gitoya.
ubyukuri ukeneye kubanza ukamenya cyangwa se ukabanza ugatekereza ko hari igihe gikwiriye cyo kubona ko ibyo urimo gutekerezaho cyane wabona n'igihe cyo kubitegereza. Niba ukurikiye iki kiganiro neza, Dana White yanze gukomereza mu bikorwa bimushyira mu kaga ndetse bitemewe, azagusha ku wundi buryo yiga umushinga wagutse kandi wunguka nubwo nta bushobozi yari afite kandi byarangiye bigezeho nubwo byamusabye igihe runaka. Si ngombwa kunyereza imisoro kubera ko ngushaka gukira vuba, si ngombwa gucuruza ibitemewe kubera ko wumva ngo bitanga amafaranga. Ibintu byose wakora bidashyize bitubahirije amategeko n'amabwiriza, bisa nk'aho twabyita guteka imitwe, birangira nabi kandi vuba. Kuri urugero rwa Danny White kubigendanye no kugandukira cyangwa se kwihingamo gushaka uburyo twakora ibintu bijyanye n'ibyo amategeko yemera kandi tukabikora ku kiguzi icyo ari cyo cyose, reka nkubutse ko dushobora no kuza kubangamirwa no kuba dufite amateka. Aha hise amateka, ibyabaye, ibyarangiye. Nta muntu muri twebwe n'umwe utagira ahahise hi. Ahahise hawe uri kutwumva, urahazi, uzi byakubangamiye, uzi byakugoye. Ntago najya kuvuga ngo buri wese ngo ibyamubayeho nibi nibi nibi, kubera ko ari izi kurusha uko ngiwe muzi. Gusa icyo nemeranya namwe nuko buri wese muri twe, muri wese kuri iyi si agira ahahise, agira amateka, agira ibintu byarangiye, agira ibintu byabaye. Ibyo tunyuramo rero ni ishuri ryiza ryakagombye kutwubakira ubuzima bw'ibyo twifuza kuzageraho mu gihe kizaza. Ntabwo dukwiriye gutekereza ku bya bindi byatubayeho ari byo tugomba kubakiraho ubuzima, kuko ibyo twanyuzemo ni byinshi, harimo ibyiza n'ibibi n'ibintu binyuranye. Buri cyose mu byatubayeho muhahise cyabaye kubw'impamvu runaka, ari nayo mpamvu tutagomba kwirengagiza ibyabaye. Ntabwo tugomba kubyirengagiza burundu, ahubwo tugomba kubikuramo isomo rikomeye cyane ry'ubuzima bw'ahazaza. Birumvikana rwose ibyabaye ni ibintu tugomba, ibyatubayeho ni ibintu tugomba guhora twibuka, turabyibuka, tukibuka ko hari igihe wahemukiwe n'inshuti yawe, hari igihe wakorewe iyicarubozo cyangwa se hari igihe wakorewe ihohoterwa, wabuze umubyeyi, wabuze umuvandimwe, wabuze uwo mwashakanye, ari ikintu cyakubayeho cyakubabaje. Icyo ari cyo cyose rero ntabwo tugomba kukirengagiza, ariko nanone ntabwo dukwiriye kuba imbata z'ibyahise cyangwa se z'ibyatubayeho ngo twihebere ibyo ngibyo byatubayeho, kubera ko ngo bitadushimishije dukomeze guhora tubitekerezaho tuba imbata zabyo. Tugomba kubyibuka ariko ntitukabyibuke twiheba, kandi hari ubundi buryo buhari bwatuma bitazongera kugenda nk'uko byagenze, ariko kuri bimwe na bimwe, kuko si byose dushobora gukumira. Zirikana ko ibyo dukora muri ubu buzima byaba ibyiza cyangwa si bibi, tuba tubyikorera twebwe ubwacu, sibyo? Ibyo dukora rero tubifate nko kubiba kuri iyi si, kandi ibyo wabibye nibyo usarura. Nidukomeza guha umwanya cyane ibyo twanyuzemo rimwe na rimwe bigoye, tukibanda cyane ku bibi kurushaho, tugashishikazwa no kuba ibyo bintu byaratubayeho, akaburyo twibandaho, kuko turushaho gushishikazwa no kubaka ibyo ahazaza hacu twibanda cyane ku hahise, bizarushaho kutwangiriza ahazaza, bizarushaho kuzatuma twisanga twarabaswe cyane n'ibyatubayeho, ibintu byatubayeho byaratubayeho kaburande. Ugasanga umuntu ahora avuga ngo reka ninywere inzoga n'ubundi byagenze gutya, reka ninywere itabi n'ubundi byagenze gutya, reka nibiruhu gutya n'ubundi ntacyo nabihinduraho, agahora kubwira ngo nta ngo n'ubundi byarabaye. Muntu kambwira nyamuneka jya kwiga ndiga se ngo nzure mama, ndiga se ngo ngire gutya na gutya. Ibintu dutekerezaho byatubayeho nibwo byose pe byatubayeho, turabizi turanabyemera, ariko ntabwo dukwiriye kuba imbata zabyo niba twifuza kugira ahazaza hazima, ubuzima bufite intego. Ibi turabihuza n'ubuzima bw'uwitwa Aaron, yavukiye mu muryango w'abakene, avuka hari mu gihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri n'icyenda, avukira mu muryango w'abakene, bari Abayahudi ariko bibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa New York.
papa we ngo yakoraga akazi gaciriritse cyane ka kandi ko kugurisha ibiryo bya make. Tekereza ko akunda umuntu agenda atambaza cyangwa se azenguruka muri karitsiye ati mfite avoka mwagura, mfite imbada mwagura, mfite utuntu turi aho ngaho duciriritse. Aka niko kazi papa we yakoraga kubera kuba ari abakene. Bivugwa ko muri iyo myaka uyu mu Aran yavukaga muri Amerika honyine habarwaga miliyoni zisaga 15 z'abanyamerika badafite akazi, no kuvuga ngo z'abashomeri. Muri abo ngabo papa we yarari mu muryango wabo wose wari urimo. Uyu mwana w'umuhungu rero yaje ngo gukoresha ubushobozi bwe bukeya yari afite ashinga akaduka gatoya. Faranga ducyarabonye yaradukuye ku kuba yaramaze kwinjira mu mutwe wa gisirikare w'abarwanira mu mazi. Noneho udufaranga abonyemo adushingamo akantu k'akabotike gatoya, yajya gakora ibijyanye no kugurisha no gukora amateleviziyo yakoze ibya bindi bita ibya okazio. Ikibazo yaje guhura nacyo nanone nuko ahantu yari ari muri iyo myaka ngo ntabwo yari afite abakiriya benshi kubera ko nta sinyali za televiziyo zageraga muri ako gace. Kugira ngo abone uko ubucuruzi bwe bwagenda neza rero yatangiye kugenda ahuza utuntu twa antene hirya no hino ku minara kugira ngo amateleviziyo y'abaturanyi y'abantu batuye muri ako gace abashe kubona sinyale, hanyuma nawe abe yabasha kubona uko acuruza. Mu gihumbi kimwe 1959 yaje gushakisha abandi bafatanyabikorwa abasangiza igitekerezo yari afite cy'uburyo hakorwa insinga zifasha abantu gusakaza sinyale ya televiziyo. Uyu munsi izi nsinga zizwi nka coaxial cables dukoresha uyu munsi zatangije gukoreshwa cyangwa se uyu muhungu yabigizemo uruhare hari mu gihe cy'umwaka 1956 yabigizemo uruhare kugira ngo tube turi gukoresha izi cable cyangwa se iyi migozi itanga sinyale. Mu byukuri ngo iyo abajijwe cyangwa se iyo umubajije ku buzima bwe bwite bwo hambere hagendewe ku byo yari amaze kuba ku uyu munsi wa none ugashaka kubihuza, twakunda ubona umuntu urimo kwigendera mu modoka nziza cyangwa se mu nzu nziza afite abayeho neza wamaze uti mu bwana bwe byari bimeze bitukabona araturitse ararize. Uyu Aran yumubajije ahahise he kubera ko ari habi yirinda ni kimwe mu bintu ngo bimugora kubivugaho, yirinda kubivugaho kubera ko yakuriye mu buzima bubi cyane, mu buzima bwa gikene, mu buzima bwagombaga kumuca intege hakiri kare. Icyakora nyine yumubajije none se ko wageze kuri ibi ngibi ahita kubwira ko iyo ataza kwirengagiza ibyo byamuciye byagombaga kumuca intege, iyo ataza ko yarahisemo kubyirengagiza ahubwo agakora cyane ubu ngubu nyine ngo ntabwo nawe aba yibuka. Mu gihe cy'1996 ngo nibwo yageze ku cyifuzo cye cyangwa se ku nzozi ze kubera ko uyu munsi wa none uyu mugabo afite akayabo cyangwa se abarirwa mu batunze akayabo k'amafaranga asaga miliyari imwe na miliyoni 400 z'amadolari y'Amerika. Uyu munsi abikesha kukuba yarihanganiye ubwo buzima bubi yabayemo akanabwibagirwa rwose akabyibagirwa, ahubwo akiyemeza kugenda akora udushya mu ikoranabuhanga kugeza ubwo yatangiye gutekereza uburyo yazajya acuruza cyangwa se akora izi nsinga zitanga sinyale ku mateleviziyo kugira ngo tubashe kubona amateleviziyo. Ntabwo ari buri kintu cyose kipfa kwizana, nta nubwo ari buri nkuru yose wapfa kuvuga kugira ngo idutere inkunga, ariko kubera ko twe abenshi muri twe twakuriye mu miryango ya gikene hahandi tutabonaga n'itara ryo gucana ku rukuta, hahandi twakuriye mu miryango byadusabaga ko tujyama saa 12 kubera ko agatadowa na peteroli byabaga byashize, nige nako gatadowa ntako twabaga dufite. Nyamuneka gukomeza gutekereza kuri iyo mimerere n'ibihumbi 10 ukoreye cyangwa se 5 cyangwa se 2 kabwo n'ubundi se ko twakoze tutabona amatara ngiye ni gute ndi bugura itara cyangwa se ni gute nta mpamvu wabwira umwana ngo ajya kwiga cyangwa se wabwira umubyeyi umwana wawe kuki atajya kwiga ngo hizo bize ngo biki kigura 5. Ibitekerezo byo guhuza ibihe byahise twanyuzemo n'ibihe turimo cyangwa se twifuza kugeramo ni byiza kubitekerezaho, ariko ntabwo ari ngombwa ko tubatwa nabyo.
kubera ko uyu Aaron Gary nawe yizera ko kwirengagiza ibintu bimwe na bimwe bituma tutaba imbata z'ibibi twanyuzemo cyangwa se turimo kunyuramo uyu munsi wa none, kuko akenshi ikintu kimwe ushobora kugiha umwanya kikangiriza ibindi byose, kikangiriza ibintu byose wagombaga kuzageraho cyangwa se wagombaga kuzakora. Niyo mpamvu rero duterwa inkunga yo gukomeza intambwe zacu twatangiye tugatera imbere, kubera ko twifuza kugera aho kugera kure kurushaho twaturutse. Ikintu cyakubayeho wiga mu ishuri, ikintu cyakubayeho mu buto bwawe, ikintu cyakubayeho mu buzima rusange, ku kazi warirukanywe, ku ishuri warirukanywe, warahohotewe, warigeze gufungwa cyangwa se icyakubayeho icyo ari cyo cyose gishobora kuguca intege nyamuneka. Ni byiza kugitekerezaho kugira ngo utazagisubiramo, ariko kandi nanone cyangwa se kitazakugarukaho, ariko kandi nanone ni ngombwa gutekereza ahazaza dushingiye ku nkuru ya Aaron Gary wakuriye mu buzima bubi. Bubi wongereho ngo bubi, nyamara kuri uyu munsi wa none bigendanye no kutirenga no kwirengagiza ubwo buzima bubi yakuriyemo, ubwo buzima bw'ubukene yakuriyemo, akagenda atera intambwe yirengagije ibyo anyuzeho byatumye aba umwe mu batunze agatutse. Niba ubizi neza ubibona neza, iyo ugiye iyo ushaka kureka ikintu kikuri inyuma urahindukira. Imbaraga ukoresha uhindukira zigereranye n'izo ukoresha mu bitekerezo uhindukira, kugira ngo urebe ibintu wibuke ibintu byakubayeho mu myaka 15, 20, imyaka 5 ishize cyangwa se imyaka runaka yose ishize. Imbaraga bigusaba kugira ngo uhindukize ubwonko ugere muri icyo gihe. Mu byukuri birashoboka rwose pe, kubera ko ushobora guhindukira ugahindukira nabwo igikano kigakenyuka. Niyo mpamvu imbaraga ukoresha uhindukira mu bitekerezo werekeza ukomeza kwihatira kukwibuka cyangwa se kukuzirikana ko kubatwa na bya bindi bibi byakubayeho, wakagombye ahubwo kuzikoresha utekereza ahazaza ukomeza kureba imbere. Ukomeza kureba imbere yaho werekeza, kubera ko aho niho heza kurusha ahandi. Ukore cyane ubishyiremo kuba inyangamugayo, ubundi utegereze. Reka mfate umwanya nshimire abantu bose tuba twabanye muri iki kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi, barimo Mahoro Bireme Siraje mu byangabo, barimo Ndayisenga Rashford w'Imusanze, Lokoke Mugasarenda, harimo Uwimana Origene w'Inyamagabe, harimo Uwamamaye Olivier Drone, harimo Habumugisha Claude, harimo Dusengimana Theogene, harimo Niyonzima Jean Nepot Theogene w'Igasakura, Pierre Kumujuga, Jean Pierre Theogene, Jamin Ndayizeye, Trump w'Iburera, Jean-Claude Tuyiramye, Obed Manzi ndetse n'abandi. Mukomeza kugenda mutwereka ko mukurikirira ikiganiro wa Cafe Energy. Ndabashimira kandi ubutumwa bwanyu mba nabubonye, ari nayo mpamvu dukomeza kugira ngo dufahamye intego z'icyerekezo ku mirimo yacu binyuze mu kiganiro Cafe Energy. Ikiganiro kibakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bya bakoze mu buzima banyuzemo, bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu buzima bwacu. Kamba sezeru mbifuriza kugira impera za weekend nziza, tuzongere guhura ku munsi wo kuwa mbere saa 12:00 kugeza isa moya. Weekend nziza, njye nitwa Nkindi Patrick. Ciao. Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ingaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu, guhera saa 12:30 kugeza isamoya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.